Umuntu ufite imyaka 18 y'ubukure ashobora gusaba umwanditsi w'irangamimerere ku rwego rw'akarere akamusaba uburenganzira bwo gushyingirwa. Iri tegeko ntago risobanutse. Yavuze ko niba umuntu yemerewe gukora imibonano mpuzabitsina no kwemererwa gushyingirwa nta kibazo cyaba kirimo. Kuba umuntu akora imibonano mpuzabitsina no gufata inshingano ni ibintu bibiri. Ahubwo ikigiye kuba abagabo bakuru bagiye gushaka abana bato. Ejo ntabwo bazawizihiza. Mu diplomasi ubundi bagukandagira ikirenge mu isura murimo museka ngo medi ifotoje. Zake bayifata buri munsi. Se ko numvise harimo n'akantu ko kwirasa mu kirenge. Inde wirashe se? Ubundi kubona ingabo za UN ziraswaho bagakomereka abantu bagera ku 8. Ngo urabizi ko biba biri skandale baje kubonekamo incident ikomeye abapfuye ku rwandu rwa 23 bo ntari ntarambona imibare n'umu colonel kugira ngo bamugereho hari benshi b'imbere bari bapfuye. Uherereye mu bice bigoye ufite inkuru ariko kwicuzaho biragoye, tera inkunga mama urwa Gasabo tubashe kugera mu turere twose tw'igihugu. Inkuru zanyu ntizigasazire mu nzira. Nimero yacu inyuzwaho inkunga ni 079 193 51. Ku bushobozi bwawe bwose uhereye ku giceri cy'ijana, tera inkunga mama w'urwa Gasabo. Yego nshuti bakunzi, rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop, munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue. Hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri Mike. Ako karenge kari mu ibara ritukura. Iyo urebye hasi ibara ritukura ribona, harimo nimero za telefone wahamagara. Ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire, karakujya no mu iduka ngo pi. Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa, gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mike. Winjira ahakorera Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kanditseho Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera. Kuri ubu kandi tubafitiye umwihariko w'uko dufite atoriye ibadodera modeli zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0794 248 443 cyangwa se 0788 48 084. Scovia Fashion Shop, style with us. Tujye kuri uyu mushinga, tujyeho tuvugeho umushinga w'itegeko rigena abantu n'umuryango wagejejwe mu nteko ishinga amategeko. Yego. Urateganya ko ese ni ministeri nihe ujyana cyangwa n'abadepite bibwiriza? Ntago nari ndiyo ngo menye ngo ariko turaje tubisome neza, ariko byanze bikunze n'abije profane bayahe uhagarariye leta rwose w'umushinga agomba kuwujyana. Ngo urateganya ko igihe hari impamvu zumvikana, urumva, umuntu ufite imyaka 18 y'ubukure ashobora gusaba umwanditsi w'irangamimerere ku rwego rw'akarere akamusaba uburenganzira bwo gushyingirwa. Umva kuntu kuguha uburenganzira ariko bakabuhanika nka rya tegeko ngo wemere gutunga imbunda, watangira kwa prying item ya mbere ntuyibashe, kandi ya kabiri utarayibona. Iya mbere ivuga kumva kuba nta mutekano ufite. Iyo ntishoboka gitaruka. Iyo ni ingingo ya mbere. Nyine yisimbuka. Ndazo wayisimbuka ujya he? Banza uyisubize ujye ku ya kabiri. Reka da. None se nyine. Biragoye. Wenda ya kabiri tuvuge n'imisoro yayo. Imisoro wenda hari abawubaye abayo. Ubundi umuntu ushaka kuyitunga. Ya mbere yo nta muntu wayisimbuka. None se. Ya mbere ntishobora kubitirwa ku muryango nyine. Ugahita utaha. Reba hano umwanditsi w'irangamimerere ku rwego rw'akarere. Uri umwana w'imyaka 18 utumwe ku karere. Uri Nyabitekeri, hari ubwo ni mu kahe karere? Ntabwo mbizi. Ngo ugiye gushaka wo ku karere. So ubwo ingi ubwo ni ukuvuga ko uzava banza nsomere. Makuru. Iyi ngingo se ko nayibonye nayigezeho. Ndebera. Nanjye nayibonye nacika. Nari ntangiye kuyisoma rwose, ndimo mfurura ngezemo hasi. Abadepite bagaragaje ko batewe impungenge no kuba impamvu zituma bashakanye batandukana imbere y'amategeko ziri koroshywa cyane mu buryo abantu bazajya bihutira kujya mu nkiko, nyamara
ari wo shingiro rya byose umushinga w'itegeko rigenga abantu n'umuryango wagejejwe imbere y'inteko rusange umutwe w'abadepite ejo urimo impinduka ku bibazo bigaragara mu muryango nyarwanda birimo gatanya zitinda gutangwa bigatuma uruhande rumwe rukomeza guhohoterwa kugeza ubwo bashobora no kwicana bakoze neza bashobora no kwicana umwe yakica undi bose birashoboka vice versa mu bisubizo biri muri iri tegeko harimo ingingo ivuga ko umwanya munini wo kunga abashaka gutandukana bakoreshwaga n'urukiko utazongera kubaho nta muntu wunga n'ubundi byakonyotse iyo ni indi ngingo yo kuri iryo tegeko yego ndaje kuko nibijya binanirana mu nama y'umuryango bikagira mu rukiko ruzajya rufata umwanzuro wo kubatandukanya hano ho turi kumwe iri tegeko riri mu yatanzwe ibitekerezo byinshi cyane wa mwanya baho umudepite nange ngo hari abantu bajyaga barawubahaye bose warabibonye nawe nta kibazo kimwatumwe n'umuturage ntagiye naribajije n'abaturage batazi igihe batumira umudepite bamutumye ikibazo cyangwa n'abaturage babura umudepite kwa kundi abaturage bavuga ati duheruka tubatora uriya mwanya ugenerwa iminota ingahe iyo habonetse iyo ngingo y'ikintu umuturage yatumye inteko rusange ikunda gutanga bamuha iminota ingahe nabonye inteko rusange ikunda gutanga ikibazo cyo kigomba kuba kiri kategorize gute nabonye inteko rusange ikunda gutangira saa cyenda saa kumi n'umwe ikaba irarangiye kereka iyo barenzaho bakabitorera nabwo barabitorera bashobora gutora barasona hari akantu gasona yuko isaha zibarangiranye isaha ebyiri yego karasora yuko isaha zibarangiranye bakavuga ati amasaha aregereje ayarageze turabitora niba dukomeza kuri iyi ngingo cyangwa dusoza nkomeze natwe atadushirana depite Muhongayire Christine ati njye numvaga rwose ufashe iyi mpamvu ukayihuza n'iyuko hari igihe kirekire cy'urukiko rwafataga mu gihe cyo kunga abashaka gutandukana ubihuje urimo byoroshye cyane ibijyanye na gatanya bigatuma buri wese yumva byoroshye kugana inkiko no guhita agenda atandukana n'umuntu uko hari ibyo batahuje urumva wa mwanya abantu bata mu nkiko ni mu gihe depite Ntezimana Jean Claude wagaragaza ko iyo urebye muri iyi myaka yatambutse raporo zagaragaje ko gatanya zazamutse ku kigero kinini cyane igihe rero bikomeye kubivamo bigabanya umubare w'ababivamo uribuka ko ngo hari igihe zigiye kwikuba inshuro n'inshuro gatanya se ejo na ejo zigeze kuva ku 1000 zigera mu 1000 ejo nakoze inkuru yerekana ko hari umwaka hari ibirego bisaba gatanya byaje mu rukiko bigera nko ku 800 n'ibindi ngo ntago zigishaka kubana abadepite rero wenda iyi nkuru turaje tuyigaruke iyo ni ingingo imwe reka tugaruke kuri ya yindi yo gushyingirwa ku myaka 18 ubusanzwe amategeko y'u Rwanda agena ko umuntu wemerewe gushyingirwa no gushyingira abafite imyaka 21 harebwe no kuba yarasoje amashuri yisumbuye ibise bihurira ngo nibura yisumbuye bakuze ko hano ariho babihereye bashyiraho imyaka 21 ngo umuntu aba yararangije kwiga kera niho wabihera bavuga ati aracyari mu mashuri reka ashyingirwe yayasoje ati 21 azaba asoje na kaminuza nuko ubundi kwiga ni itegeko purito wenda ayisumbuye azaba uwatinze wese 21 ayisumbuye azaba yarangije se mbere n'ahangaha ushobora kuba arahabye byarakunze kandi urabona ko bikirimo narindi mushaka Scovia ku murongo wa telefone yes numva namubonye waramutse neza Scovia waramutse yego mu nkuru zose mufite harimo inkuru yashimishije imyaka 18 none se ko basanze ari aba pro muri manda y'abadepite barimo gusoza bagusiga icyo bita impamba y'amani badukomya karawundi ko ariya nta karawundi pe urumva ubu ikibaye ikibazo rero nyina ku myaka 18 umuntu yemerewe kurongorwa ni ukuvuga ngo imyaka ya staje ivuyemo pe ku muntu uzaba yumva staje yamutindira azajya ajya ku mwanditsi w'irangabimerere ku karere amuha uburenganzira azajya abona imashingiye guke iri tegeko ntabwo risobanutse ajya wenda muri abone nta bushake ufite yewe icyo nibaza kurongorwa cyangwa kurongora nta mahitamo iyo ugiye kubikora niba itegeko ryemera ko umuntu imyaka 18 cyangwa 18 yuzuye yemerewe gukorerwa ibyo kurongorwa cyangwa kurongora mu gihe ahawe uburenganzira n'umwanditsi w'irangamimerere ku karere
nukuvuga ngo abashinga amategeko aribo badepite bashishoje basanga umuntu imyaka 18 yarongurwa cyangwa yarongwa hano ho birimo muri iri tegeko hari umudepite honorable Muhakwa yavuze ko niba umuntu yemerewe gukora imibonano mpuzabitsina no kwemererwa gushyingirwa nta kibazo cyaba kirimo ha kirimo rwose none se ubundi gushyingirwa ni iki no gufata inshingano gusa kuba umuntu akora imibonano mpuzabitsina no gufata inshingano ni ibintu bibiri kubyaruka rera ni ikindi ariko ikintu kigiye kuvuka nona abantu aba icyambere agiye kubaho kesi yuko abana b'abakobwa bagiye guta amashuri yego kubera ko umukobwa uzarongorwa agakomeza no kwiga ku myaka 19 twese tugereranyije abanyarwanda benshi ku myaka 18 19 nibwo baba bajya muri kaminuza rero iyo myaka bakagiye muri kaminuza bagiye kurongorwa umujyanye anabirwe kumurihira noneho kuvuga ngo Scovia rero yagiye kwa runaka agezeyo nishyurirwaga n'iwacu na umugabo wanjye nanirwe kunyishyurira ubwo kwiga birarangira kuko wacu ntiwashaka kunyishyura nararongo uburezi bw'umukobwa bugiye guhura n'indi birantega nuvuga ngo kwiga kuri kwiga kaminuza ubusanzwe bigaragara ko muri primaire bazamuka ari benshi sogonderi ariko bagera muri kaminuza bagatangira kugabanyuka iyo barangije icyiciro cya mbere cya kaminuza n'icya kabiri kurenzaho nanone barongera bakabura ibyo rero noneho hagiye kuvuka icyitwa kugira gutakaza ishuri icyo ni kimwe turacyafite imiryango aho abagabo ubukene buza mu rugo bagata umugore n'abana kandi yari umuntu w'umugabo mukuru none ibaze umusore w'imyaka 19 20 makumyabiri n'ibiri n'aba afite abana babiri agahura n'ubukene umugore azamuta ariko nyine uyu mushinga w'itegeko ngo ugaragaza ko umuntu ufite imyaka 18 ushaka gushyingirwa ngo azajya byemererwa ngo harebwe impamvu zumvikana nabwo bigakorwa n'umuyobozi ushinzwe irangabimerere mu karere impamvu zumvikana nuko afite ubushake akaba afite umugabo cyangwa umugore bashobora kuzamubwira ati ko wakiri umunyeshuri uyu mugabo azakomeza kwishyurira impamvu zumvikana se bazi detaye depite Kayijore Suzana mu Kayijore yavuze ati izi mpamvu zagombye kumvikana koko zikagaragara no mu mushinga w'itegeko kugira ngo umucamanza ejo atazavuga ngo ndagendera ku mwana wa kana ufite 18 ndagendera kuri iki mbese atazahitiramo icyo yagenderaho muneko asanga bahaza amategeko rimwe nari mubona utamenya ariko iri ryo ni urwandiko kandi ikintu gihari cyiza ni uko ari umushinga w'itegeko aha rero igihe cyari kigeze ko sosiyete sivile abahanga mu by'imibereho baza kwereka inteko imbogamizi zihari cyangwa n'ikiza gihari cyo nemera ku myaka 18 uti hari agacitse urimo n'umuza bitse urumva ubihakana shada hari akantu gacitse katutumvishe neza ntacyo bitwaye ku myaka 18 ariko kubyara no kurera bifite inshingano icya kabiri uyu muntu uko byagenda kose nubwo yaba afite ubwenge bwo kwihagararira mu rukiko bwo gusinya amasezerano y'akazi bya bindi byose amategeko amushyira mu bantu bakuru ariko iyo byongeyeho ko umuntu agiye kurera undi mwana haba hatangiye kuvuka ikibazo cy'amikoro nanone ndabona uri kubyumva n'uyu kimwe n'uyu mudepite witwa Nirere Marie Thérèse yagaragaje ko umuntu w'imyaka 18 batari yakitegura kurera no kubyara mu magambo ati nubwo aba yemerewe gukora imibonano mpuzabitsina ariko ku bijyanye no kubyara kurera biba bigoye kumwinjiza muri izo nshingano cyane ko nubwo impamvu uyu mushinga amategeko wazanye uyu mushinga akawumva atyo kamanza nibaza umuntu wagiye keretse niba bemera ko dufite abana bagomba kureka kwiga ariko niba bavuga ko bagomba kwiga umuntu w'imyaka 18 abarangije sogonderi ubwo bivuze ngo aba bahisemo gushaka barasa nk'aho amahirwe yo kwiga kaminuza atakaye icya kabiri aba bantu baba bakirangiza sogonderi nta kazi baba bafite urwo rugo bagiye gushinga ruzatungwa nande
kandi mu amategeko ateganya ko batunguruko ntago harimo ababyeyi babashingiramo. Scove ahangaha ntibishobora kuba kandi cyakabiri ababyeyi mu itegeko ry'umuryango ntago ritegeka ko umubyeyi atanga umunani keretse kuzungura, none aba bana umubyeyi natabaho umunani akaba akiriho batarazunguye bakaba bashaka kubana nk'umugabo n'umugore. Ikindi bibagiwe ku rukundo rw'abantu b'iyo myaka ruba rugurumana kuburyo bashobora no gufata icyemezo cyo kubana batazi ko nyuma yo kubana hazi inshingano bazi ngo ni urukundo rugiye kubana n'ubundi. Harimo ibintu byinshi byo kuvugaho ariko reka tuza kubiterera agatebe. None se Scove ubu ntabwo bishobora kuba iri tegeko rije kuvuga riti reka turuhure wa mukobwa avuga ati mfite 18 wenda hari mwarimu wa nkunzi ushaka kunshaka cyangwa hari gitifu wa nkunzi cyangwa hari umucuruzi wa nkunzi ariko kubera ko nyiga bakamumbuza n'itegeko ryo gushyingirwa ritamuma. Ahubwo ikigiye kuba abagabo bakuru bagiye gushaka abana bato. Sasa dosiye zirahindutse. Wewe dosi ubundi nawe ngiye kwirira. Umushoferi vora arahinduye tugiye inyuma. Yakize iyo nkunze kwisubiraho nicaye neza nkuje. Ubwonko bwanjye burimo gukora ubu ntabwo bufata neza rizo. Ndagira gutumiranye mu bakecuru. Karabaye. Barabaduhaye. Icyo ni kirangiye. Reka mbabwire ikindi cyatumye umunyamakuru wanditse inkuru yo mu ntuzo yo mu marangi. Mwibagiwe ko turi mu gisimba. Mugisiba ariko ndi nimugoroba n'ubundi abantu bajyayo niyo haba ari nimugoroba. Iyo hari igisibo muri zone ibarizwamo abasilamu benshi muvuma ziragabanyuka. Iyi nkuru ayimaze y'iminsi. Iyi nkuru ariko ntabwo ije mugisiba iminsi igihari. Ngenge manyura nkabona abantu bahari bahwanye n'iminsi turimo kuko n'ahandi hatari mu gisiminsi usanga abantu atari benshi kuri urwo rwego. Cyangwa ni hindiri y'ibintu bimwe na bimwe tujya tugira ibiraho tukabitaha twajije ubwo uriya muntu yarafatishije ntibaze kubabeshya ngo n'abantu ntabwo bahari nko mbere bigitangira ariko ariko ko byashoreranye bikiruha no mu minsi mikuru turi mu kwezi kwa gatatu. Kwezi kwa gatatu se ku bijyanye n'ubukungu hari ikibazo kiba kirimo? Nta birori byihariye bihari. Nta birori byihariye biba bihari. No yongeyeho n'igisibo nawe byo kuvuga ngo hameze nko mu gisementi. Mu gisementi ho ntabwo hahombye harafunzwe barabanje bimana parikingi yahari ahantu sibyo? Yego. Uracya haza amafoto y'abakobwa babyina n'abasore basomana bagira bate umutekano wagira ku rundi rwego. Inzego z'umutekano ziraza zirafunga ibintu biracika batangira kujya bavuga bati ibyo bintu ntabwo ari byo batangira kugira bate umuntu niba yemeye kujya mu kabari mureka abandi n'abasinzi hariya gisiminti yarafunzwe ntabwo yigeze ho. None se wewe washinze akabari ushinga utubari wimana pariki ahantu hose uhagira sanze nike urangije hose n'andi iba yahengekaga imodoka ku muhanda uteraho ibyapa no parking none se abantu bazaho baraguruka kandi urashaka abantu bafite ifaranga. None bazabikore mu biryogo urabona twadukorodora abantu baparikamo begetse imbere y'amazu bazahashyira ibyapa bya no parking urebe ko mu biryogo hadashoberwa hagasigara abashehe baba bakata bava mu rugo baca ku marembo ntabwo byakunda. Hari ibintu abantu bakora nyine ukibaza yabibaza ati ni icyo ngicyo kuvuga ngo hari uburyo duteretamo kesi z'ibibazo abantu bakaba aribo bateje ibibazo neza kuvuga ngo abantu barahombye. Nta muntu wahombye abantu barafungiwe. Reba nk'ubu Kicukiro ukuntu ifite zone z'utubari cyane twinshi ariko ubu hari inkundura y'uko kamwe akabari bakaraba ati wowe utuye muri zone yo guturamo bakaba baragafunze mu kanya gatoya bareba kandi batitora kangaka nako bakaba baragafunze gutyo gutyo. Ubwo se utambeshye ubwo aho iyo zone yabuze abakiriya cyangwa yafunzwe nivuga ngo hari uburyo abayobozi bafata ibyemezo ngo birazana umutekano ariko bigatanga umutekano w'abaryamyeho ariko abashonje bakiyongera muri karitsiye n'abakire bagahomba abandi abafite akazi bagataha. Reba nko mu biryogo bariya abana bahamagara abakiriya ati karibu hano iwacu dukora ibi
umunsi bavuze batizera parikingi nizemewe abakiriye bakagenda bari abana bose bazasubira mu mageto bazakoramo iki bakomvoyeri none nkuvuga ngo gihe cyo nemera hakwiye kuba hari uburyo bwo kurema imirimo nubwo ikoranabuhanga rimwe na rimwe ritwaka imirimo ariko rikihutisha kandi kazi ariko hakwiye kubaho n'uburyo gushyiramo logike ku cyemezo ugiye gufata kirahombya bangana iki kirungura bangana iki none hari igihe ufata icyemezo cyungura umuntu umwe kigahombya igihumbi gusa uba ufashe ikihe hari mesaji nabandikiye nabahawazi ndabona hari nka bya bibazo byarenze abo mu muceri iyo mesaji niyo ni umuntu ni abantu bo mu muceri n'ubundi uraza kureba harimo utuntu tw'utumaho dushobora gukemurwa bidasabye imbaraga zirenze komiseri n'abakozi nka bangahe ba Rwanda Revenue n'izindi nzego ariko ubitegereje ko bahomba bikarangira cyangwa hakazaboneka umuntu uvuga na biryogo rero nuko bizagenda nabitego nuko biri bugende ntacyo none se ndashaka kwigendera ndashaka kubabaza uwize mushiki wanyu Tshisekedi amushinja ko abagamira ku Rwanda. Bategura ntago azabyitabira. Hari umunsi wa Francophonie. Hari umunsi wa Francophonie ibihugu byose biba muri Francophonie birawizihiza. Kongo ni kitazaje. None Tshisekedi yavuze ko atazajyayo. Ni mu gihugu mbere. Yanatangiye kare cyagihe bazana ibintu by'ibitabera muri Kongo. Oya bibera mu gihugu buri gihugu kigira umunsi mpuzamahanga wa Francophonie. Yego. None we ngo uwo muri Kongo ntabwo azawitabira. Ntabwo uzaba igihugu cye ntabwo ngo kiri muri mudu nziza yo kugukora. Kubera uwuyoboye. Ariko ntacyo bitwaye pe. N'umunyarwanda kandi ahengamiye ku Rwanda. Oya ariko ndabyumva. N'undi yarazi kwihengamira he. None kuve kucyo guhengama. Umunsi wa Francophonie uvuze iki kuri Kongo? Kongo ni umunyamuryango kandi Kongo nicyo gihugu cya mbere ku isi kivuga igifaransa. None se niba ari umunsi w'abavuga igifaransa kubera ko i Kigali bakivuga buriya ngewe ndiwe namugira inama ifatika sinazongera no kukivuga. Uyu ntiyuze yavuga iki? Igifaransa ni ururimi rubahuza bose. Nawe nuko mushiki wabo ayoboye Francophonie anahengamiye ku Rwanda nakivaho umva hano kwanga kwitabira ibyo birori kandi akaguma akavuga urwo rurimi aho nawe ntabwo abaye beto kabisa akanabibandikira mu Cyongereza ngabaye rukarakara oya akabaye yandika bahakanira mu Cyongereza cyangwa mu cyakirimi cyabo kitabo iringara bagira indimi nyinshi ubugewe ndi faka ibintu byose nabishyira mu gifu mu kimwiringara kugeza ubwo mushiki wabo mandirangiye abantu b'ingoma iringara ntibaryo ariko n'ubu muremera ko ibyo ntabwo muremera ibyo nababwiye umuntu waroza abanyafurika yaguye mu butayu ntabwo yabwambutse ngo agere ku nyanja amazi yakoze pe ariko ufite ikibazo ushaka metode zose zo kugikemura manevure zose ntabwo hano arimo arakora bya bindi arimo arurira kagati noneho uko yurira niko birushaho n'ubwamburebwe hari ibintu ubona ukabona ko umuntu ibintu yakoze biri kuri revo itari diforomasi ubundi ariko mu buryo bwa politike umuntu mutavuga rumwe n'icyo yakora cyose ntabwo uzagishyigikira umva mu diporomasi ubundi bagukandagira ikirenge nyakirenge hasi murimo mukandagirana ku isura murimo museka ngo medi ifotoje siyo niyo feri ariko ushiriramo niyo diporomasi niko feri ya politike imera urumva nuko diporomasi ni uko diporomasi ubundi imera wowe bagukandagira ino ukaba barimo bace ikirenge utaka ariko ahandi hose mafoto ugomba kumwenyura useka cyane ahubwo ndi nta kibazo gihari nawe iyo umuntu atangiye kukureba ukarira kaba kabaye
Wakawa rwose rero ubwo nakashinyiriza ariko nyine afite ikibazo gikomeye ubwejo ntabwo bazawizihiza uzabejo makumyabiri rwose werurwe nihuba byanze bikunze ariko buriya ubufaransa buzabona message buha konto baranayitanga kadutegereze twumve nibazamo yabavuga kuri situation reka dutegereze turebe icyemezo ari bufate ashobora kuba ariyo yivuga none se ko nari nzi ko ba Matayo aribo bamuhatse kandi akaba ari abavandimwe kumenye ko ajya bakorogoshora ngo yumve icyo bavuga ku Rwanda kandi ubwo nicyo nibaza ariko nabo bazi ubwenge hari ibintu atapfa kuvuga bose abayobewe ntago bayoberwaho ibigega byabo biteretse ako kantu k'ibigega buriya nawe umaze kukamenya umva ikibazo ngiye nagize kindi nabonye mu nkuru yanyu sake bayifata buri munsi ahubwo rindi uyifata kaje atubwirera ku murongo wa telefone reka mbe mubone sake babaye nka kibumba Isake bahora bayifite. Isake rwose kuyipfura byarananiranye. Nayo wibera muri Isake. Kuwa mbere Isake yarifashwe. Seko numvise harimo n'akantu ko kwirasa mu kirenge. Ku Isake se? Eh. Inde wirashise. Parijise. Irashise ko nawe muzi gukabyumva. Naburetse umwe amahirwe urade ndi kumushakisha wumve. Yewe ko nigendere musanze kare mushake urade. Yeye nje urade sinabiva mu Ventura uri wa mbere. Ibifite sake. Birimo kurasa sake. Bati bahagaze mu misozi hejuru. Ntabwo bari mu bibaya. Sake rero yababereye hano musa. Ijimirwano yari ihari rwose yumvikanamo ariko ngo habamo n'uburyo abantu baje kumenya yuko hari n'umudamu wayiguyemo w'umusivile ubwo se we yaragiyeyo kanya asanga wenda ubwo sivuye nko gusura umwafande we nyine bacuditse wasanga burya umusivile nakomerekera mu rugamba atari igitero cya mugabweho harimo mahurizo yego tatso ubu ni uko byagenze se wavuga iki ndakunda imana ibakire nyine yaguye aho abakomando bari ariko nyine ikibazo kiri muri ibyo byose iyo sake yabo bahora barwaniramo ariko ikintu gihari ni nka kibumba nkeka ko wenda bishobora kuba ari uko M23 FARDC bivuga ati tuyibambure burundu ntibayihagarare no hejuru muri ya misozi yayo yikikije kuko wenda babibatera icyugaza birashoboka naho evetore kavuga ati ntabwo tugomba kubava hejuru ariko nanone ntituri buyijyemo ngo tuyirambararemo nk'uko muyirimo ntabwo bajye mu gasantere ntabwo bafata inyeshya bujye mu gasantere gutyo gusa ijambo ngo inyeshyamba baratubwiye ngo ni turihinduye ngo niba tudashoboye ngo tujye tuvuga ingabo ariko jyewe ndavuga ingabo z'ikihe gihugu hano hantu ndagira ngo izinyeshyamba tubane amahoro nyamara ariko narabibabwiye nuko mwanze kunyumva inyeshyamba zamaze kwiyumvamo noneho ntizikiri mu ishyamba oya muri comment niho nabibonye uwa tubabariye ngo ugahindura izina rwose ngo ko M23 ifite ingabo idafite inyeshyamba ntarase ni ingabo z'ikihe gihugu ingabo za M23 akoze rukabu ni M23 ni muvoma nyine D23 iyo bavuga RDF bavuga ingabo z'u Rwanda ni Rwanda Defense ariko nabo biyitwa ARC Armée Révolutionnaire Congolais murumva nyine aho ni ubundi iyo hajemo akantu ako kanuza ni nabo bahita babera inyeshyamba concrete ni Révolutionnaire nta ngabo z'igihugu zitwa Révolutionnaire ubwo se ntazibaho ubwo batangiye kuba imirimba nyine nabwo babaye inyeshyamba mfuru abaranyihangana nzabita inyeshyamba kugeza bageze ikinshasa n'abamugani wa ntabwo icyo bagomba gukora ni ukwemeza uwo bahanganye bamwereke ko icyo bashaka bafite ubushobozi bwo kukigezaho oya ni inyeshyamba n'impamo ya mungu
kuko nta republika bagira bose igisirikare kitagira republika wakigisirikare cyane igihe rero umwana wundi yagusakuriza kuvuga ngo manurira rira pera uziko ritari mu isambu ya shobora no kumwihorera umva ngawe muhamagare urade twumva icyabaye numvise ari ufite amakuru ya hariya turaje numvise harimo akantu kakagufuka rwose yego urakoze cyane Scove ingingo ya mu minota mike kintu cya secondaire sibyo bitu tujye kwivuga wewe abantu bose nabwo baziga kaminuza oya abantu bose nabwo bazi ahubwo sinzi niba na gahunda y'igihugu ruko abantu bose biga kaminuza byakabaye ari ikibazo byakabaye gahunda y'igihugu ruko abantu bose biga bakagira icyo bimarira ku isoko ubundi kwiga ni icyo ngicyo ubundi ntago nyeka kaba yapani benshi ari abize kaminuza ntago bishoboka kandi igihugu ubundi ni cya gatatu mu bukungu ku isi mu buryo kuzamuka abashinwa se ntabwo bavuga ko abashinwa bose bize kaminuza ajya kuminuza bitewe n'indi mirimo ashaka gukora n'ibindi iyo ngingo yo kuvuga ngo abantu barashaka wenda bashobora gutinda gushaka kaminuza zo amugani tuzishyize dufasha abantu bose batanga imirimo mu Rwanda bagakora inama umunsi umwe bose bakemera bakaboneka n'abari hanze bagaba bati turatega inama tugiye mu nama umusaruro wa kaminuza dufite mu Rwanda dahira ibyo babwira kaminuza na ba docteur Rose Mukankomeje na ba professeur bigisha bakora muri kaminuza ibyo bababwira ko batasigara bavuga ati ya papa se ndacinda turi ko ntacho kabisa imyaka yo gushaka nibura yakaba ari ya myaka hashaka umuntu ukuze niba mike hashaka umuntu ushyushye niba mike basi banayigere na 2023 hashaka umuntu ukuze ntihashaka umuntu ushyushye washyuhiranye kubera ubushyuhe bw'umubiri gukura rega twabonye ka 18 nini yoyoya nkubwira ngo nubushyuhe bw'umubiri gukura 18 kandi bihindagurikira umubiri wawe yahindutse waramutse neza mahirwe Eurade aramutse neza Samu ndetse na muri kumwe birasaba ko uza kongera ijwi yego ariko wa mugani sanzo nkuzi wo kuvugira ku ijwi ryo hejuru nagaruka kuvugira hejuru rugari nandutse nkanje ariko reba riri hejuru urumvikana ari kugasongera yego muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hakuryaho ngaho hafi yo zagoma no muri Rutshuru Masisi na hehe imirwano iri kuyihe kote iri ku ruhe rwego murakoze cyane ngira ngo Sam nkuko wari ubikomojeho ngira ngo kugira ngo mbivuge neza sinzi niba wanyemerera nkahera ubundi kugira ngo iyi mirwano itangire yongeye bibura ahangaho uburyo byagenze kuko ndi bisa nkaho byatangiye ku itariki 16 muri weekend sinzi niba wanyemerera tugaheraho hanyuma noneho nkahita nkomerezaho n'uburyo ungifasha ubungubu ntacyo mu buryo bwihuse yego mu buryo bwihuse rero ngira ngo ku wa gatandatu hongeye kubura imirwano mu buryo twavuga yuko utari busanzwe hano muri Repubulika urahantu hirangira okay reka nze sinzi niba nanga ariko bimeze ariko aho ndakumva neza okay ubwo rero nibyo nari ndimo mvuga ku wa gatandatu koalisiyo no kuvuga ya Pari descendetse n'abari kuyifasha ako Sadeke yaracecetse ntabwo yacecetse kuko ntabwo yigeze ikura amaboko kuri Farides ntabwo yigeze bakura amaboko ubwo rero uzi neza ko mu busanzwe Farides isa nkaho ndetse na koalisiyo y'abari kuyifasha isa nkaho yamaze kuba igotwa se cyangwa ishyirwa hagati mu ruziga n'ingabo za M23 hariya muri axe ya Sake ibyo rero bigeraho ingaruka zo kubura ubwinyagambiro ubwo rero yashakaga gusa nk'ayigwana yirwanaho kugira ngo ibone inzira zituma ishobora kuba yabona uburyo yambutse ibikoresho by'intambara cyangwa se n'abasirikare bayo ndetse n'inkomere abava Sake berekeza muri Sud Kivu cyane cyane iyi agisi yo kuva Sake ujya Minova ndetse n'abashaka kuba bazamuka bajya za Karuba ubwo rero barwanaga no gushaka uburyo babona iyo nzira kuko bisa nkaho hari hose M23 yamaze kubibazitira basigarana ikintu nk'inzira zo mu mazi ubwo rero niho hadutse indi ntambara twakwita ko yari nakomeye ya Farides yo gushaka kuntu noneho ya niba nabyita kwa kundi ufata umuntu ukamunigayo we agasigara atera amaguru kugira ngo arwane n'uburyo yakwibogobotora ahangane nuko nayo noneho
yakongera kuba abona ubwijyaga umwijyagambure bwo kuba yaba free ubwo rero habayemo kugwana bikomeye ku mugimo no kuwa gatandatu bashaka uburyo babona izo nzira kuko Paris des na coalition yabo basigaranye cyane cyane inzira zo mu mazi ni ukuvuga haba umuhanda cyangwa se igice cya Sake bajya Minova izuzamu kujya Karuba Karuba ndetse none bigaragara ko ninzira uziko kicanga ujya Goma aho naho bisa nkaho bitakirinya bagendwa Goma Masisi Rucuru bese bashaka ngo bafungure iyo nzira cyane cyane noneho iyi nzira ibasha kubahuza na no Rukivu na Sud Kivu intambara rero yarabaye ariko none mu kuba kiyo ntambara samubuke ko hari ingabo za UN ari naho haje kuvamo na incident na kwita nka sakirire ubundi kubona ingabo za UN ziraswaho agakomereka abantu bagera ku munani kugira ngo urabizi ko babiri scandal ubwo rero niho haje kuvamo ko ingabo za UN usanguze ko hari operations cyangwa se operation zifatikanya n'ingabo za FARDC icyo bise ngo Springbok bisa nkaho ari nka operation yo kubasha gukingira ifatwa rya Sake ndetse n'ifatwa ry'umujyi wa Goma basanzwe rero bahari mu kuba bahari rero byaje kuba muri operation barimo baza kuba baraswaho umunani barakomereka bikomeye twa dufite amakuru yuko mwabo ngabo bakomeretse harimo abakomoka muri Guatemala abakomoka muri no mu Buhinde uziko abari muri UN bari hariya harimo abakomoka muri Guatemala mu Buhinde naherukaga hari imbere harimo nabo muri South Africa na Bangladesh n'ubwo byinshi bitandukanye ntabwo business umubare ariko noneho baje kubonekamo incident ikomeye barakomereka n'ubwo Madamu Bentou Keita uhagarariye intumwa ihariye ya ONU muri DRC yirinze kugira uruhande ashyiraho kuba warabaye inyuma y'iki gitero cyagabwe ku ngabo za UN ziri kugarura amahoro cyangwa se peacekeepers ziri hariya muri DRC ariko urazi neza ko Guillaume Ngike Kayiko uvugira FARDC muri Nord Kivu we yahise abyegeka kuri M23 ariko unibuke yuko M23 nayo nubwo ntavuga ngo yabyegetse kuri FARDC mu minsi yashize yari yaravuze ati niba UN cyangwa se ingabo za MONUSCO ziri ku ruhande rwa FARDC ubwo bisa nkaho namwe muri abarwanyi mu bandi urumva rero iyo declaration ngira ngo yigeze kuyibona avuga ati ubwo namwe tuzabafata mu barwanyi mu bandi sishaka kuvuga ngo nibo barashyo kuko na Bentou Keita ndetse n'itangazo ryamagana iki gitero cya kinumwa ihariye ya Guterres ntabwo bigeze bamenshoningo uwo barasheho ariko nabyo byaguhereza inzira yo kureba ko umenye uburyo iki gitero cyakozwemo n'ishusho byari bifite ubwo rero kugeza ubu ngubu ngo haracyategerejwe kumenya ninde wagabye igitero ku ngabo zawe ziri muri MONUSCO zo kugarura amahoro byo nabyo ubwo bizagaragara ariko ntekereza ko Sam uwo bizagaragara hazaba ari mu bibazo bikomeye uko ingabo umunani casque bleu kuzirasaho agapfabantu bangana na ko agakomereka abantu bangana kuriya ubundi abari sakirirego hanyuma rero dukomeje ku munsi wa ejo bisa nkaho iyi ntambara yo muri Sake isa nkaho muri iyi minsi igenda igabanya ubukana bw'ugari ifite igitangira ku wa gatandatu nyuma yaho yo gushaka kurwana yo gushaka kubohora izo nzara natangiye mvugaho bisa nkaho bitahiriye neza uruhande rwa coalition ya FARDC ingabo z'u Burundi zabafashije cyane zirimo zishaka kubafasha cyane muri operation yo kubona iyi nzira ndetse hakaba n'amakuru yuko zaje kuba hari n'abahatakarije ubuzima abo nabashe kumenya nabo ku ruhande rw'abarundi twabonaga ko hashobora kuba harapfuye barenga 20 abapfuye ku ruhande rw'ayo 23 bo ntari ntarambona imibare hanyuma ku munsi w'ejo nabwo barakomeje bararwanira mu misozi ya Bweramana ahitwa Shasha umanuka uyu ushaka kwerekeza muri mu gice cyo muri Sud Kivu aho naho barwaniye ahitwa Kihindi aho naho ejo bakomeje kuharwanira hanyuma ikindi Sam nuko hari andi makuru atugeraho ko hari umukoroneri
z'abarundi hari asambwe zisanzwe zifite ibiringiro ahantu bita Minova. Minova rero ni muri CD Kivu. Sinzi buri kunyumva neza ubu? Turakumva rupe, turakumva. Okay, ba muri CD Kivu rero hari amakuru yatubwiye ko hari umukoronere wundi wari uhagaraye cyangwa se ukuriye operations hariya mu ngabo z'u Burundi ngo bishoboka ko yashobora kuba yarapfuye yaraguye ku rugamba, ndetse n'abiwe batatu bari bamurinze akaba yari ariwe yari G3 commander en chef chargé des opérations cyangwa se wari kwikoka bya gisirikare n'ubundi, akaba rero ngo byaravuzwe yuko yaba yarishwe n'abasirikare twakwita special force ba M23 hariya iminova minova kabatanze hari n'ikizaro cy'ingabo z'u Burundi cyangwa ko bisa nkaho hapfuye abasirikare benshi kuri kurarisho ya FARDC siritu abarundi, kuko nibo baje cyane bashaka ubona ko nibo bahanganye cyane na M23. Ubwo ku wa gatandatu biriwe barwana aza kuba hari abasirikare benshi barundi, ngira ngo hari amafoto naberetse ariya ntabwo ari amafoto ya kera cyangwa se igihe kirekire, ni amafoto agaragaza abasirikare ku koalisiyo ya FARDC bapfuye. Ubwo rero ni umukoroneri kugira ngo bamugereho hari benshi b'imbere bari bapfuye, ntabwo twamenya umwirondoro ngo tumenye nimero matricule ze, ariko nayo ni amakuru avugwa ariko ntaranga ngo nyemeze nyakofirime ijana ku ijana kuko nta ruhande rudafite aho rubagamiye nari nabasha kuba nyakuraho neza. Yego, urakoze. Ariko wigeze kumbwira niba ari we nabyumvanye, niba ari abandi ko harimo ngo hari umugore ushobora kuba waraguye mu mirwano, ngo hari ingabo zishobora kuba zarirasheho ukuntu, niki cyabaye hagati y'ibyo bintu? Abayemo gusupatana sinzi ukuntu mbese n'ijambo ndivuga. Hari ngo ku munsi w'ejo ingabo zo muri SADC warimo mbaza ngo ese ingabo zo muri SADC ngo ntabwo zikiri kurwana. Ubwo rero ngo habaye igisa nkaho niba nakwitaba ukuntu abasirikare bajya bibeshya direction ugasanga ubwabo bararasanye. Ubwo rero ngo habayemo nk'abarasana, hanyuma abasirikare ntazi neza ngo bakomoka mu kihe gihugu ariko muri SADC bari mu butumwa, bamwe babwita ngo cy'ubutumwa bwa SADC muri Congo. Samidiarasi baza kuba barasana ubwabo, hanyuma haza kuba imodoka ebyiri zirashya zirakongoka, ndetse n'umudamu w'inzirakarengane aza kuba nawe ahapfira w'umusivire. Iyo nayo ni andi makuru nayo yo ku munsi w'ejo hariya muri biriya bice bakomeje kugenda bahanganiramo hariya muri agisi ya Sake. N'ubundi ntabwo ibitero cyangwa se kurwana byari byarigeze bihagarara, ahubwo ni uko byasagaga nk'aho haba byatwatu nitwakwita udutero shumya, ariko noneho kwatakana byeruye byongeye kubura ku itariki guhera ku itariki 16 mu kerera hagati y'ingabo ziri ku ruhande rwa FARDC ndetse n'ingabo za M23. Ariko noneho ikindi navugaga kuri ingabo za UN, wakomeje kubona yuko M23 yakomeje gushinja UN cyangwa se ingabo za MONUSCO ziri hariya muri Congo ko zikomeje kuba ku ruhande rwa FARDC, aho bazishinja ko ziri kubatiza pozisiyo zikabafasha kujyana inkomere muri pozisiyo zabo z'ingabo za MONUSCO, hanyuma noneho M23 yo ikaba nayo yarakomeje kugenda ibashinja yuko nabo mu guhangana nabo barimo. Sinzi nawe ngiye kubitangaza, wenda hari rya M23 rivuga ku gukomereka kw'ingabo za MONUSCO, ahubwo nuko ubwo bari gufasha igisirikare cya FARDC ngo bagakomeza kurwana bari ku ruhande rwa FDLR, bakavuga ati FDLR ni umutwe urimo abafite ingengabitekerezo ya jenoside. Ati rero biteye igisebo n'ikimwaro kandi biranashebeje cyane kubona ingabo zacyugara amahoro z'umuryango w'abibumbye te imyitwarire itari myiza, mukabatiza pozisiyo mukajya kubavura mukagira ute bakaza kuruhukira iwanyu bakaza kugira ute. Ubwo rero ni ibintu byinshi birimo hariya bihara muri Sake, urazi ko hariya muri Sake ubundi FARDC isa nk'aho yari hari
cyangwa se bayikomeje kuri gihari mu centre ariko noneho tubuze ngo fage se centre cyangwa se agise yasake ariko noneho ntago M23 nayo igakomeza kugenda ifata hahandi n'ubundi yari iri nta makuru kugeza ubu atugira tugira yuko muri imirwano yabaye ko M23 yakuwe mwira misozi yayisanzwe inariho urumva nta gutsinsurana kwabayeho ngo buri mwagire aho yigarurira undi yarare ngusa icyo nzike nuko icyo namenye nuko igitero cya FARDC cyo kubasha kubona iranzira cyangwa se cyo kubasha kubona inzira ibahuza na Sud Kivu gisa nkaho cyapfubye kugeza ubu ngo ngayo nguko ubwo urakomeza uturebera andi makuru atandukanye havugwa andi waza kutubonera yihutirwa waza kuyatumenyesha twageza ku bantu Sam urakoze cyane ngayo nguko yes ayo mana tabara abavandimwe tsuko ndabone babanza bitsuko naje mana ifashe ubifashije none suhora ho gatamanuka kuko nta mose tukigira ngo tumutume bizasaba ko abantu bingiye cyabindi nakubwiye ngo uriyo afrika yo wowe mose bwe akabayo wowe uya buri afrika rega digomba kuyobora guko abanyafrika tubishaka none se tuzahe niko tubishaka he wenda ariko tubishaka abanyafrika dukwiye kuyoborwa numuntu umwe ari wudufite twese hari ikibazo se abaye bifitiye ubushobozi ikiza nuko yakaba ari umuntu utugeza ahantu twese afitiye ubushobozi nge nta kibazo mbifite ahubwo kubona ubifitiye ubushobozi nge nta kibazo mbifite ese proto demokarasi yatangiye ari ubutegetsi bwa bose urumva reka da banza wumveze yatangiye ari ubutegetsi bwa bose ari abaturage bose babihisemo yes ikomeza igera mu tundi duce yitwa bwa benshi babyemeje la c'est la majorité qui compte ntabwo rero iyo niyo demokarasi rero ntabwo ari ubutegetsi bwa bose niba hano turi abantu batatu babiri bagatu abundi abantu bose icyo bahisemo nicyo cyakabaye gikorwa ntabwo byakunda rero ntabwo abantu twese twatekereza kimwe niyo mpamvu usanga umwe yamamaza akagira atatu uwadefinishije ariko ni pouvoir du peuple Yes, peuple sukura muri peuple ukura mu. Baboretse gato. Eri peuple. Et travaille pour le peuple. Ikaba ari nayo bashobora kuyikura. Yes. Kandi niyo demokarasi nyine. Birangira byaba ubutegetsi bwa benshi. Abo benshi bihorereye. Nta nubwo byarangiriye aho. Byarakomeje majorité. Majorité gankwereke. Ko tubivuga uko bimeze. Sibyo? Niba turaba nari nkubwiye nti hano kugira ngo demokarasi nyikumvishe neza niba no turi batatu tewo na wowe nanjye dufite iriya ntebe n'iriya ziri kwiyamamaza avuga tuti duto iriya babiri cyangwa muto iriya babiri nge nkavuga nti ntoyiye babiri nyine babangaritse la majorité tujuru ntago ari signifier ko ikintu ari kizima ariko niko ni bashobora ngo abantu bashaka ari ikigare kera wajya kubibona kera wajya kubibona muri za secondaire tukiye Yo habaga amatora inzego zibanze oya reka twigire mu nzego zibanze ishuri umudugudu yabaga wariyemo n'iyo cyajyaga gutora abanyeshuri bakavatereka twitorere umudugudu wakagace ntibamitoreraga nturizeze hari ikibazo mu byukuri se yabaga babaga bamuzi baturage nabaga bazi ngo mu byukuri uhatuyobora ninde ariko abanyeshuri tukavuga ati bari abaturage reka ura muntu wiburiye amajwi reka tuyamuhe tukayamuha tukaba twapromotinga ihame uri inadequate ni hamwe rya demokarasi ni kuriye nyine haroro ntago ari cyo gisubizo ni cyo gisubizo ni iki nureze dufata umuntu wageza dufata umuntu wageza mu zima cyase tuwe dushyiraho ntago bishoboka twe baba ndi benshi bamutoyiza demokarasi ntago iyoboresha umuntu ufite ubushobozi iyoboresha uwahiswemo uwatoranyijwe na bose none se ari kibazo Yone no bashobora kuba ari bose ariko badashinga babikoze mu kigare cyangwa mu bintu biraho kugira ngo ngishyire ndemera nemera ushaka ufite umuyobozi ariko akanagufasha kugira strong institutions giza function hakagombye kuba ahubwo hari urwego rurimo abantu nabwo tutazi uburyo batoranywamo bizewe niba ari nakanama k'impuguke z'igihugu zitora perezida akaba ari umunyacyubahiro uraho ushinzwe kurinda iby'igihugu n'amategeko shinga n'ibiki akaza undi muntu w'umuyobozi ushobora kubazwa inshingano ariko ntabwo ari constitution abakuri ibihugu bya Afrika ntabwo dufite ubushobozi bwo kubabaza inshingano ariko ubundi baza president inshingano ute nicyo kibazo nyine naho naho biheranye n'umurimo urambwira utyo umva nyine ikibazo aho kiri nange nta kibazo mbibonamo
umuntu muhaye ububasha ariko ngo kumubaza inshingano ntago bikunda. Irakakaye ariko mu bitekerezo by'abadukurikiye nge nemera ihame rya demokarasi nkemera ko umuntu watoye n'abantu benshi yese aba yatsinze agomba kujyaho aba yatsinze ariko ntago zone signifique kandi njewe nge nemera ko nanone ikintu kitwa continuity bitewe n'umuntu wayoboye neza I can agree accountability nico kintu cyakabaye gishyirwamo imbaraga ibyo ukora n'icyemezo dufatiye for example kora abantu baba bafite n'ububasha bwo kuba bahamagaza wenda nk'umukuru w'igihugu mu ministeri runaka hakaba hari ibihugu bimwe bibikora hakaba hari n'ibindi bitabikora urugero shadare katurekire iyo mpamvu nyine nanjye nakubwira ingingo y'imiyoborere buri wese ushobora kuba yumva rero ingingo wavuze naye nayumvisha uvuga ati abantu wenda binararibonye mu bintu runaka byambira nko muri Amerika abantu batora perezida yes ariko nanone ushobora gusanga ko gatsinda wenda kaba kaje kaza karimo deep state bagashyiraho umuntu bazabasha gukora perezida akora ibyo yishakiye majoritaire baramugira inama bikakunda ariko muri Afurika ubona perezida akora ibyo yishakiye biterwa n'uko ushaka kubireba kashatari wagiye utobora ukavuga hari umusizi witwa ntabwo ajya ni demokarasi ntabwo demokarasi yari ikwiye gukora hose kubera iki se ubutegetsi bw'abaturage ni umwenda wadozwe n'abantu bashyiraho ibipimo bitewe n'uko banganaga natwe turaza tuwujyamo ntabwo bikunda nge demokarasi ndayemera turawambara ntutubere demokarasi nicyo n'icyo cya mbere icyo yari igamije cyari cyo kizima ariko uburyo twayambayemo demokarasi ntabwo bizaduhesha amahoro